is to ask yourself if someone misses you through these words. Uraboneza mukunzi esura cha humeka mukombi kwifuriza manwa nijoro jewa undi nibisanzwe uko nsize nikondi rwa rukundo naho rwagiye jya kuryama bikanga naumiriza bikanga nkareba hejuru nkibaza nti ujye unkumbura ese ujye unkumbura ko njye waho ndi nta nakigoheka ujye unkumbura ese ujye unkumbura ko njye waho ndi nabuze uko ngira. Ya misi utaranterana uko wajyaga umbwira kutazansika none dore warantaye ese wabitewe n'iki ndakerekeje amaso warengeye jya kuryama bikanga naumiriza bikanga Soon.